kubigwanda kwa bafite nk'umunyaki nyamurwanda reba kuno aboneka ku fura umupira ukagenda ariko bakabuzanira Luvumbu ahagaza aho yahisagararaho ku fura ari buyitere arabizi ko ari we bari buyi bazo imuhereza nta bindi biganiro bibaho ubwo rero yitonde kimenye igitego kipe ya Rayon Sports iruka gutsinda kimwe ya Mukura cyabonetse ku fura n'ubundi yatewe no yibuka ya iritse Luvumbu mwiza cyane umukinnyi ufite technique nta kumusaba kwirukanka ahubwo ikimusaba nuko umupira mu byukuri kwivugaga mu kanya ufite kamara ari kwihuta ugaba ufite ogera wihuta na haji ntekeza ko binyuma yawe ufite iteruvu ufite mu byukuri uburyo bwiza gusanga ariko nono bitandukanye no mu mupira wihuye kwe wiravaga ku ruhande ahangana nabwa mu gihe ubundi ahangaha ufite umukino uzi gutera umupira kawo ufite imbaraga ni ukuboneza kwa kimwe kimwe ka Rwanda nawe izi ni kariteze ahubwo sinzi niba zina rwa ruhande kimenye atajya agwamo kuko hari ubwo uwitwa Adili yatozaga ikipe ya Bet Football Club yararuzi yanubwiraga abandi bakinnyi reka turi niba Ruvumba bikora Eritier Ruvumba Nziga urukuta rw'abane ndetse n'uwa gatanu aryamye bamubwiye ati hindukire inyuma kuko kurembera kenshi usa no kuvamo gukora umupira urukuta ruriho ba Bertrand Iradukunda Eritier Ruvumbu ariko muri mire ekipe ya Kiyovu Sport ntibyakunda ko umupira utambuka uburyo bwaza ngo ikipe ya Inter Dome yabwo kuryama hasi bwaje gutanga umusaruro ariko urabona ko rwose igitekerezo cya Ruvumbu iyo uriya muhungu ataryama hasi igitekerezo cya Ruvumbu kivara ugushota kuri Premier Poto umupira uciye hasi umuhungu ukaba agize n'ikibazo cy'imvune yitwa Hakizimana Felicien bakunda kumwita Kanavaro imyuga rero ku ruhande rw'ibumoso ikipe ya Kiyovu Sport yavanye mu ikipe ya Marine ni miskere miskere hari ugiye abagega bakubita ku koko ati nimbwa oya ni gishimo gishimo uko umuntu ni fatamatika kugenda bigakomera urababara cyane cyane cyaravyo hagariko ya igere ku prioritaire ku bateye ah no mu prioritaire ku mukubise igare ko mu prioritaire imbara ko ni ro ko mu prioritaire tuma Kanavaro abona bari rero babazi kozeho bakaraza ba Rayon Sports Uwe yashyizemo tuye kutera arimo aranumva kuri radio ariko mu byukuri nyamunda uburyo abavandimwe bameze mu duha barimo rwatubyaye abdu na Kanamugire Roger bakaba barimo batangira gushyushya nakunze cyane hari nahoze mvuga nti hari abantu nyamahirwe babiri kugeza ubu ngubu muri no football wa mbere twa Kanamugire Roger ndi muvandimwe wa kabiri ni ikipe Arsenal umuntu akavunika akahita ajyaho bakavuga ati bikaba birarangiye kandi ubwo tuzamukumbura reka turebe uyu ni umuhungu Kanamugire Roger n'umukinnyi Rayon Sports yavanye mu ikipe ya Heroes buriya afite n'undi wari kapiteni wa Heroes witwa Patrick we wagize muri Rayon Sports yatagira ikibazo cy'imvune ariko n'abahungu bafite imana oh kimenye ive umupira wari umwidundanye yashobora kuba wa mwana muremure kimenye ugiwa mwiza umupira navuga ngo ikomeye wa mupira woroshye utatekerezaga ukabona kimenye niho akenshi abatoza benshi bamushinja gutakaza concentration ntabwo ni concentration match attention reka turebe ariko umupira ukaba ari uguteka imbeza mu gihe Hakizimana Adolphe nkunda ubundi imyitwarire ye mu kibuga utavuga cyane atanuke na boneri we wameze nk'ushaka u Rwanda abwira bagenzi be iyo rero yatangiye kwiramanta nuko ari ogera atambuka ogera Jackiama agere ko umupira no kuri ngo kiri kipe ya ubona ko ari umukinnyi ufite skills mu maguru aravuga ati ku kibuga cy'indege kihagera yaratubwiye ati kabara ariko petit filet ndabona ni corneri kamara mwiza cyane kuko iyo mugeze hariya ukamuha umwanya yuko agufata n'umupira uri mu defense uri inyuma ye guhindukira biramworohera cyane akubwiraga ntuyu ogera murimo mubona uko rututu tw'utu dribble ku kibuga cy'indege yaratubwiye ati umukinnyi wo mu Rwanda nzi nifite nawe mborenga ati ni I'm looking forward to meeting him niteguye kuzahura nawe haji Ruvumbu ariko corneri Nimungu itwa Bedi uzamubona muri organisation defensive cyane kandi akina mu basatira imipira yo mu kirere imipira yo kudefanda myinshi afasha Kiyovu Sport atanzu aka turebe Eritier Ruvumbu ariko ngo uyu umubana muri mwe no ku nago n'abakinnyi kipe ya Kiyovu Sport nibyo Eritier Ruvumbu ubona ko mu mipira y'imiterekano kumutekereza ku mipira iza kuvamo itego byose nibyo bize kuba bishyigiraho ndabona rero Serumogo ari uwitwa Kimenye yaragiye gukora goal kick Musa Kamara aragenda arawumwambura aravuga ati uramenye uramenye ni throw in ni ukurengura aka kantu yogosheshe ubundi bakita bogi derrière ari ukuntu hejuru ugira ngo ni ordinaire ariko hano inyuma gutya mwirwa ugusanga umusatsi ni mwinshi ucunge neza uwo bita Serumogo rwose gashyireho oya wewe gumisha ho penke yawe ni nzima reka turebe hariya Osarue
kwa mitima aiza mitima aiza kwenye na vugamo jina na nyuzi kuko aza yarabu imri chenya na vugati yomusura shaka kuzamoro nipyo yarajira jeshi kufa muna ringoje mura peri biranga jamuri police biranga jamuri Kenya abanuza vugati muna bu ajiate abanuza vugati akazika wa agenti karakozwe ariko muri demonstrasi barimo aragerageza ya nipyo afite imbaraga namwemerewe umwe ushatse kuraka turebe hari abopira kwa Ogereko batya bayo kurarira akazi gakomeye kuri picture na follow duari twabivuze kuva ku munota wa mbere uwitwa Elsie Luvumbu ushaka kumureka kugira ngo ntabwo yihuta kugira ngo ntangari ariko yihutisha baro ubundi abatoza barukubira ati ntabwo ushaka kwiruka kurusha umupira yihutisha umupira umupira rero arimo arawihutisha Ogera izi opportunity nizibona rimwe kabiri gatatu ubona ko biruze gutera danje biri cyane cyo gero nuko uko yavugaga n'umukinyi mukuru ntabwo asabwa gutekereza byinshi cyane uko urebe naje ko mbona meze nkugiye kujyamo ari umukinyi wa Rayon Sports uryamye hasi ushobora kuba ari master ko mbonye bahamagara uyu muntu ushobora kuba ari Kanamugire Roger rwose ntabwo Rayon Sports yabitakaje karite kuko kuri master ni Rosaliwe bivuze ngo yamvune igarutse uyu ni umukinyi amagara rendezvous menshi akunda kumugendekera gukira uko no mu Bugesera byabaga Alexe iranda mu na Alexe stadia maga ego arabita rubavu arabita rubavu niho abavandimwe batandukanye kana mara mutsi tuti yanje yitwa ne Paul Dushime mu bicungo naho kiri umwana hano ni wabo eh hano ngo niho yareberaga amaze ndumva hano bari bacha ngo ati nibura mukayishira abana eh ati hano nabayo ati Rayon Sports kuki badahaye umwanya abana ariko eh kuri match ya Pele na Kiyovu abana bari binjiye hano muri stade kuko bisiko Kiyovu se bavuze ko umwana wambaye uniform cyangwa se ufite ikimuranga yuko ari umunyeshuri umunyafrika yepo wowe uhita Ramadan abwira iracyadukunda Eric ati itegura isaha ni saha wajyamo ariko umunyafrika epfo ntabyumva umunyafrika epfo rero Riyad Sports imaze kurarira inshuro imwe ubwo bivuga ko iyo umuntu atangiye kurarira biba bivuga ko no muri kugerageza kwataka ari makurusha ya kuko abantu benshi bavuga bati ubundi umwe mu bakinnyi hari abakinnyi b'icyitegezo mu kurarira ariko uko ararira kenshi rye we uza kwiretura uvuze ko amurarije bigakumbi bikaza kurangira byanga abantu bazitse riyari ibyari ibintu bye cyane ukamusifura inshuro nyinshi ariko bikaza kurangira mu byukuri byose abitwa ba people inzagi bose byabaga bimeze gutyo attention imbere y'izamu rya Rayon Sports abaye amakosa ya communication bya bindi bavugaga kuva match itangiye titi uwitwa Adolphe agira ukuntu atavuga agira ukuntu aguma mu izamu akabyihorera agategereza ko gusavinga gusa nta kindi ahangaha yashobaga kuvugisha Eric Ngendayimana akamubwira ati vaho umupira ndawufite ariko birangira bawugonganiyeho bije kurangira ikipe ya Kiyovu Sports ibonye kona ikipe ya Marine Football Club ya Sizoni tuvuge ko yabiri kuva mu kiyaga kuko mu minsi yararuhamye ariko ifite abakinnyi beza kuko nka Kedi nduva Kedi ku mukinero ka yanatsinze igitego nubwo baje gutakaza dutegereje kuri ese Marine iraza kuzanza mu gako ku rutonde rwa champion ntabwo imeze aka no mugero jo yamaze no kwinjira bivuze ko urugendo rwa Osaruwe byanze kugera ubu Marine ifite bibiri reka turebe ariko ahita kuri nyine Manerik ahita kuri kana mugero je ku mupire wa mbere Oje obonye ko yahinduye uruhande nabona ko abakinnyi ba batrete ni beza cyane kuko igihe cyose aba nka kure yasigaye kora bizwa atakina umupira ku mutwe icyo akora rero ni ukuguma hariya akara akantu kamwe nshaka kuzambwira titi ibi bintu byo guhindura impande ko bitaba kenshi ku mugabane w'ura byahozeho ariko barabiretse niba ari Bukayo w'iburyo ni Bukayo w'iburyo ni Martinelli w'ibumoso niba ari Vinicius ukina ibumoso iburyo hagakina Valverde ni gutyo bakina match yose akenshi nabonye ikintu ahantu byorohera nicyagerwa umukino wakomeye urunurugero nk'ubu akaba ari umukino wabashije kumarika ugira atari kubasha kwinyeganyiza none bakaba bati reka muhunge none wowe ngwino icyo giye akenshi ni abataka barahinduranya ariko abadefano ntabwo bashaka guhinduranya akenshi rero niyo bisigaye kujya mu mujyu k'umuntu ase nkaho ashaka ibisubizo ya iradukunda Bertrand ashaka gukina na Selmo Guare ku mupira ntiwakunda ubwo mupira urarenga nubwo umubwira ko sindamye n'ibintu stade ari zavugururwa cyangwa se niba kuko kugeza ubu ngubu abantu nkari imbere amarangi aranduye cyategereje kureba yaba ba Emery ba Karimu yuko batwereka ko ino stade mu by'ukuri ari nzima